yagiye kunzenera fanta. Hashize iminota nk'itanu itatu numva umutwe utangiye kundya, umubiri utangiye guhinduka, amviyorera aho ngaho aho nkangukiye, mpamagara nyirasenge ndamwereka tubiganiraho, umuhungu tumuhamagara dutuka. Niho nahuriye n'undi muhungu araza mbonera bishishikarimo cyane, ashaka ko tubana n'ibiki. Ariko mu myaka ibiri twamaranye nahuriyemo nawe n'urundi rugamba, uwo mudamu niwe wahamagaye mu rugo. Abahamagaye baraje basanga simbona, barangije birabayobera bibaza impamvu. Uribaza umuntu wagiye saa kumi za mu gitondo mu rugo bakageraho saa yine za mu gitondo, umwana yari yandiranye. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Yes, reka mbasuze rero mwese mudukurikiye ku Impanuro TV. Mbashimire cyane, mbaha ikaze ku biganiro byacu. Ndi Adepasa Kwizera kandi nishimiye kuba uyu munsi wowe udukurikiye muri kano kanya, kandi nkwibutse ko bino biganiro niba ubikurikira wibuke ubisangize abandi kugira ngo nawe ubashe kubafasha mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Kuko kino kiganiro tuba twahisemo kugikora gutya, rero turishimye cyane. Twakiriye umuntu kuri kamera zacu, ushobora kuba umuzi cyangwa se hari uko umubonye ukamwibuka, araje akwibwire kandi nizere ko biri buze kugenda neza. Hari ibyo umuntu acamo akenshi bikamubera isomo, ariko iryo somo rikaba ryakoreshwa kugira ngo ryigishe abandi bantu. Rero niyo mpamvu akenshi dukunze guhura nk'uku ngu kugira ngo tubashe kuganira. Nshimiye wowe udukurikirana, udutera inkunga mu bitekerezo, mu bikorwa rusange tugenda tunyuramo, n'uyu munsi ukaba ugiye kubana natwe. Rero ndagusaba ngo uyu munsi utege amatwi kandi ntugende udatanze igitekerezo cyawe. Reka tukwakire ku Impanuro TV. Muraho neza? Muraho. Amakuru yanyu ni meza, twishimiye kukwakira. Rero hari abantu badukurikiye bashobora kubona gutya akavuga ati uyu munsi muzira ukabona warahindutse, mwirukana kera se cyangwa se hari ukuntu wambaye gutya akabona yarakuze kera wambara ukundi kuntu. Ngire ngo umwanya n'uyu nguyu kugira ngo ibwire abantu badukurikiye tuganire byose tuziranye neza. Murakoze cyane. Nitwa Umutoni Christine, ndi umama w'abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Yego. Ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Yego. Ntengera Kimihurura kuri paruwasi. Ntuye Kimihurura. ADEPR. Yego. Kavukire yanjye ni Nyamirambo mu Nyakabanda. Mu Nyakabanda. Yego. Umwana w'umugi. Ni byiza cyane. Kenshi bakunze bavuga abantu bavukiye mu ngingo kugira ngo uzasange yabaye umukristo biragorana cyane. Byongeye noneho Nyamirambo mu basilamu, wowe kuki utabaye umusilamu ukaba? Oya. Ubundi abenshi bazi ko muri Nyamirambo nta mukristo wahava. Ariko Yesu aho agufatiye nyine abari aho ngaho ntiwamucika. Niyo wavukiye cyangwa byaje nyuma? Niho navukiye, niyo kavukire yanjye. Gakondo. Uzanayivaho. Turishimye cyane. Christine, Imana iguhe umugisha kandi twizere ko byose biraza kugira neza kuri uyu munsi turi kumwe. Akenshi iyo twakiriye abahanzi turabwira abantu ngo babanze babaririmbire. Niyo twakiriye umuvugabutumwa, urufunguzo rw'ijambo riraza gukurikira ibyo bindi turaza kuganira, ni nk'irihe yenda wabanza kubwira abantu badukurikiye bitewe na bino bihe turimo, cyangwa se nk'uko uvuga ati iri ngiri ribageraho kandi rigira icyo ribasigira muri ubu buryo. Ari kuririmba nabyo ndabikunda, ndi n'umuririmbyi nkore. Ndirimba muri korali ya kabiri yawo Horebu. Ego. Rero ijambo rindi ku mutima riri kumfasha ni ibice icumi by'igitabo cya Danyeli, umurongo wa cumi na kabiri. Haranditse ngo aherako aramubwira ati witinya Danyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye. Imana iduhane umugisha. Amen. Yego. Iryo jambo ribumbatishye. Ni ihumure. Danyeli yagiye aca mu bintu byinshi bimugoye, bimuruhije umutima. Ageze aho rero ageze mu bice by'icumi nibwo Imana yamusanze iramuhumuriza, imuha ihumure ry'uko
igihe yayitakiye, igihe yayambazaga iza mu bice icumi iri kumuhumuriza imubwira ngo witinya, amagambo yawe narayumvise niyanzanye. Rero Abanyarwanda, abatuye isi bose, aho bari hose bahumure amagambo y'Imana. Twayitakiye igihe kinini cyane, yaratwumvise. Icyo jambo si ryiza abagenzi. Imana iguha umugisha. Murakoze. Ihumure ni ryiza cyane, kandi nyine na byiza gutangira uhumuriza abantu, ari nayo mpamvu ngire ngo abantu benshi baba banakurikira umuntu. Uburyo umuntu uhumuriza abandi usanga iteka n'iteka abafite abantu bamugaragiye. Nayo bika gutanga ijambo ry'ihumure cyangwa ubutumwa bw'ihumure ku muntu runaka uzi ubabaye cyangwa se muri rusange, kugira ngo isi ikomeze kugenda neza. Rero ni kenshi nyine abantu babaganira, ariko tugarutse inyuma gatoya. Nk'umuntu wavukiye mu mujyi wa Kigali kavuga ati navukiye Nyamirambo mu Bayisilamu, ariko nza kwisanga ndi umukristo kuko niho Yesu yampamagariye, naho nagombaga kuba kare, naho ndi uyu munsi nzanahaguma. Ndizera ko nagahunda ufite guhava cyane ko nayo umunsi bihamya. Christine, mu kubyiruka kwawe icyo gihe hari ukuntu umuntu agenda akura akavuga ati hari ibyo mba nibuka nagiyincamo na n'uyu munsi bigenda bimfasha, ubundi mu bwana bwawe wakuranye iyihe ntumbero y'ejo hazaza, yenda kugira ngo nabyo bigende binafasha n'abandi bantu badukurikiye muri buno buryo tuganira? Christine, papa atarapfa, uko papa yapfuye mu 2000, yego najyaga muganiriza muri weekend. Nari nkiri muto cyane, nari mfite nk'imyaka nk'irindwi munani nkiga, nibwo nari nkitangira ishuri. Tukajya tuganira nkamubwira ngo nzaba umusirikare cyangwa mbe umuganga cyangwa mbe umushoferi. Izo nizo zari tageti zanjye kuko ni ibintu nkunda cyane. N'ubu ndabikunda, mba numva nyine ari ibintu nkunda bimba mu maraso. Ubundi birarengera, ariko aracyari byiringira ko byakunda. Kimwe muri byo buriya kizagerwaho kuko ndi kumva nkishaka cyane. Uracyashaka kuba umusirikare? Oya, kuba umushoferi. Kuba umushoferi. Ubu ngubu urumva ako kumushoferi birashoboka kandi biranoroshye cyane? Yego. Indege, imodoka? Ya, icyo ari cyo cyose ndagikunda. Pa kuba utwara gusa. Ni izo ntumbero wakuzemo icyo gihe, byarakoreye kugera ku nzozi zawe bitewe n'uko watangiye ishuri ugatangira urugendo rutoroshye rwo kuba wabaho udafite umubyeyi umwe ukubyara? Ni ibintu byakoroheye cyane? Ya, ntago intumbero nari mfite ntago zagezweho. Yego. Nk'uko nabitekerezaga kubera ubuzima. Kubera ubuzima, papa akimara kwitaba Imana twagiye mu buzima butari bwiza. Birumvikana. Yego. Rero biba ngombwa ko mbwira mama ngo ugiye kuba papa muri uru rugo nanjye mbe mama, kugira ngo turere barumuna banjye. Ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye. Ya, ariko icyo nshimira Imana, ubu barumuna banjye bararangije bose kwiga secondaire. Babiri bandi bato bari muri université. Umuto wacu nibwo agitangira université. Rero njyewe nacikikirije mu wa gatatu primaire en secondaire, kugira ngo barumuna banjye tubafashe nabo bazamuke. Nabonaga ari ibintu bigoranye kuba nshobora gutsinda nkabura ubushobozi bwo kuba nakomeza, kandi hasi mbona hari abandi bana bagikeneye kwiga byibuza. Nge naravuze nti aho ngeze nabasha gusoma n'icyapa. Niho nabwiriye mama rero nti ngiye kuba mama muri uru rugo, nawe ube papa muri uru rugo, tuzamure barumuna banjye bige. Iryo shyaka ryaturukaga kuki? Kuko akenshi ushobora kuvuga ati nabo bazabage bifashe, reka nanjye nshake ibyanjye, ubwo ngize amahirwe nkaba ndi kwiga, reka nkomeze mpushinge nige. Kuki wavuze ati byibuze reka nsubire inyuma njye kuzamara barumuna banjye? Hari ibyiringiro bindi wari ufite muri, cyangwa hari impamvu by'ukuri yatumye biba muri ubwo buryo kugira ngo reka ishuri abandi babashe kwiga? Ya, rero buriya hari imirerere umwana aba yaragiye ahabwa kuva agifite imyaka itatu kuzamuka. Nakuze mbona mu rugo ari abantu bagira urukundo, papa na mama mbona hahora abashyitsi, mbona imico y'ababyeyi banjye ni myiza. Rero ikintu cyanteye icyo kintu
ni umutima udakunze kugira abantu bose. Nge rero narebye ubuzima kuko papa kiriho twahubonaga bure ba buri munsi, tukabona umugati wa buri munsi, ariko aho atahiye byari bigoye, twagiye mu buzima bubi cyane. Rero numva kuko mu myaka nabayeho y'ubwadoresa sinigeze mba nk'abandi bose nk'uko babizi Nyamirambo, cyangwa se umuntu wese uri mu bwadoresa kugira utuntu ashaka kugira iki. Christine natangiye gukora amafaranga mfite imyaka 12 nibwo atangiye kujya guhiga byo bitaguhiga. Yes. Kuko ndibuka ko muri iyo myaka 12 twagiraga iriya detente ya desemen, mama yampaga 1000 nkajya kuranguramo ibase y'ibijumba ku isoko y'Inyamirambo, nkaguramo n'amavuta n'amakara duturiye ku muhanda, nkacuruza ibisote ku muhanda kuko karitsiye yacu irimo abantu benshi b'urujya n'uruza. Rero nacuruzaga ibyo bisote, vakanse zajyaga kurangira mama tutamusabikaye cyangwa ngo tumusabe ikaramu, ni ukuvuga ngo ni njyewe wari ansharije y'ibyo bintu. Yego. Kandi wabikoraga neza? Numvaga nta kintu bintwaye kuko nabonaga ari bwo buzima turimo kandi ngomba kubwakira. Rero ntago nari gutererana mama, sinari gutererana mama cyane ko nawe yari umukristo, twari abadivantiste icyo gihe. Yego. Kuko ni nabo nabatirijwemo. Nibona batirijwemo nkura mbona ari umubyeyi ufite umuco, udutoza umuco, udutoza hari igihe ubana n'umubyeyi akaba yagupfushinga kujya mu bintu bitari byiza bitewe n'uburyo abafata n'uburyo namwe ubwanyu mumubona. Ariko mama sinigeze mubona mu zindi ngeso cyangwa ngo mubone mu nzoga cyangwa mubone mu bindi bintu biteye isoni. Nicyo kintu ahari ngira ngo n'uyu munsi kimfasha kuba nkihagaze nemye. Yego. Ibyo byose byarabaga ari kuvuga ati ngomba kwibuka ko umunsi w'isaba tubaho ukabubahiriza. Yego. Abative bubahwe umunsi w'isaba tubahiriza abakibirimo neza. Rero ugurumva gukura gutyo hari igihe cyose umuntu abagira akavuga ati nanjye byibuze reka ntangire nshaka ubuzima bwanjye, hari igihe namaze gukora reka nanjye ntekereze ko ngomba kugira urugo. Kuko umukobwa wakuraga wanakoraga kamena, hari uko wakuraga uvuga ati ngira inshuti ngira iki gutyo. Ibyo bihe byo wabigezemo ryari, byo byari bimeze bite icyo gihe kugira ngo umuntu tugurishye nabyo abyumve? Ya njye nakunze gukura nkorera mu rugo iwacu. Aho nagiye mbona akazi hose nageragezaga buryo ki ntabona mu rugo hari inzara, ntinya inzara. Mu bintu bibaho ndayitinya kuko inzara yarandiye ndayizi, ndayitinya. Rero niyo nasukiraga icyatanu cyangwa bibiri muri icyo gihe yabaga ari menshi gusuka. Yes. Nabyo warabikose? Yego. Niho natangiriye gukorera amafaranga mfite duza kuko ni Imana yampaye. Ntago nagiye mu ishuri ryabyo, ni ibintu byanjemo nkajya nsuka umwana wacu muto mu rugo. Mbona ndabizi ntangira kujya nsuka abantu utw'intoki, abenshi baratuzi tw'Inyamirambo, abadamu b'abasiramukazi basuka. Yego. Rero nkabasukira 500, 700, 1000. Ayo mafaranga rero muri icyo gihe yabaga ari menshi kuko ndibuka ko ikiro cy'ibirayi cyaguraga 50, cyaguraga 50, 60. Waguraga umufuka. Urumva rero yabaga ari amafaranga menshi. Urumva iyo nafatagamo nka 500 nkaba nagura ikintu mu rugo, mama yumvaga ko hari ikintu kimugabanutseho. Buriya umuntu yari kubarera rumwe muri n'abana b'indahekana biba bigoye kuko papa yadusize turi abana 5. Yego. Ni njye mukuru rero. Niwe mukuru. Ugombaga kubarwanaho mama wawe nakanyura hirya no kanyura hino kugira ngo abashe kubatunga icyo gihe. Byanga byemera wakomeje gukura kugira ngo ugere ku rwo rwego. Urumva rero wakoze ibintu byinshi cyane bibasha kuguhereza ubuzima, wiyitagaho kandi wakomezaga gusenga. Yego. No gusenga twarasengaga icyo gihe. Yego. Na n'ubu ariko n'ubu ndacyasenga. Nuko naje kuva mu badive. Oya, ntacyo ahuri na hose ni kwa Yesu kandi. Hose ni kwa Kristo. Rero urumva muri ubwo buryo mu gukura kwawe
gutangira kugira inshuti umukobwa watangiye kuvuga ati sinize sinagize gute reka nkore mbona amafaranga nange nduba ku rugo rwanjye ibyo bihe byogize byinjiramo ya ibyo bihe sinabyinjiyemo nageze mu gihe cyo kumva ko nagira inshuti z'abahungu n'ibiki nari ngeze nko mu myaka 20 nari ngeze nko mu myaka 20 kuko numvaga muri nje ninjya mu gakungu nkako ngako nshobora kwiritruva ndi muzindi ngeso cyane ko muri nyamirambo burahabamo ibishuko byinshi bitandukanye baratwika ya rero nje narabihungaga nanga ko nshobora kubabaza mama bitewe n'ubuzima twanyuzemo numva ni ibintu bingoye bikomeye nkabigendera kure rero ntago nigeze mbiha umwanya nubwo kukundana nari ngeze nibwo nari maze imyaka 5 4 ninje muri ADPR waje kuba advantage muri ADPR yego akenshi ngo umukobwa ahindura idini kuko yabonye iyo umukunze niba gukuruye cyangwa umwuka rwose amavuga ati byibuze kubereza impamvu mvuye muri advantage ngiye muri ADPR nta muhungu wankuruye kuko twegeranye n'urusengero rwa ADPR rero natangiye njyayo muri Niba turi numva saa 10 bavugije ingoma nkabyuka nkagenda ariko mama nkagenda atabishaka ariko nimba sinzi ukuntu nanjye nyine yaje kugeza wabona nyine ko hatagomba kubimbuza nkajya njya muri Niba ture yaho birangira ngiye kwiga igice cyaho baranyakira nkora n'umurimo muri korali yaho nkuru meza kuririmba. Yego, nkomeza kuririmba. Advantiste kuririmba aho ari hose. Nicyo kintu usanga bakora neza ukumva urishimye. Ubwo utinjiye muri ADPR imyaka ya mbere imyaka ya 3 mwaka wa 4-5. Rero byaje kuza gute? Niho naboneye umufiance twamaranye imyaka 2 n'igice. Arampemukira. Yego. Mu kumpemukira muri nge numvaga nyine ngomba kugu kwambika mamikamba by'umubyeyi yuko yandeze donc numvaga ari cyo kintu mfitiye ishyaka rero uwo muhungu nimba simbizi buriya satani nyine arasa hari ubutunzi ntabwo ajya ajya hatari ubutunzi yaje kumpemukira ananterera minta mwamenye uwo muri ADPR nawe ari hari yego kugira ngo ahemuke abapagane buri ahantu hose n'ahantu hataba intambara yego aho twita hano hanze mu bapagani haba intambara ari nabo tubana mu itorero hose haba harimo intambara ahubwo nuko imana tuyiyambaza ikaduha imbaraga ikaduha no kwihangana ikanatuneshereza nk'umukobwa warwanya ishyaka ukawugeze mu myaka warugeze mu myaka 25 oya ni 5 yari itaragera donc yari itaragera kuko ubu mfite muri 30 hagati ya 30 na 35 oya niba bose ko muri 2002 wari ufite 7 niba ari 7 niba ari 6 bateranyeho baraza kubona ifite urumva warugeze iyo mukigero cyose warurimo urumva igihe cyose warumaze nishi cyatumye uvuga ati uyu nguyu niwe koko akenshi abantu basenga bajya kubaza imana cyangwa se kavuga ati reka nzamuka njye gusenga mbaze imana niba ari uyu nguyu koko nange none ho mwigurire bya nyabyo ibyo bihe ntabyo mwagezemo nk'abantu basengaga kandi mwari buri mu mana uya ibyo bihe twabigezemo cyane ko hari igihe umukobwa ageza cyane akumva abantu bose bamubwira ndagukunda abasore bamuhamagara ndagukunda donc akumva ni wuriho ijambo ndagukunda buriya ngiye ntago njya mpfa kuri uvugisha akanwa kanjye buriya pasi nje nka kubwira ngo nagukunze ubwo mba nagukunze kuko ijambo ndagukunda abantu baritesheje agaciro barihinduye kamenka byinani yego ariko nge nararitinyaga n'ubu ndaritinya cyane rero ntago byandi by'abakobwa bagira gutendeka ntago nabyigeze kugeza ni isaha simbikunda niyo menye umushuti wanje ubifite nkamuganiriza nkabona ntabishaka bishobora no kurangira tudakomezanyije kuko iyo utendetse hari konsekanse nyinshi ushobora gukuramo rero nge muri icyo gihe cyanjye ntago nari mfite
uwo mwanya wo kubwira abantu bose kubikiriza yaje ari we wa mbere tubiganiraho nkajya nsaba Imana ibimenyetso buriya ni kenshi umuntu ufite kwizera icyasabye Imana ngira ngo ntishobora kukimwima ntibibaho ego nge rero naranabisengeraga cyane nanashishikaye nkaba nafata na dejuru nkiyiriza nkasenga semane guhumugabo nsaba ibimenyetso byongu rero ntago nari kuvuga ngo ndamubangikanya n'abandi uwe nabo yagerageje kuntumaho nyuma narabahakaniraga nkababwira ko mfite umufiyanse rero nibyo aya ibica ku ruhande oya nubwo ari kubica ku ruhande ndi bwaje kugeraho urukundo ruratangira yego ngire ngo akenshi wavuze ijambo bitaguhemuka ndagukunda waje kuyimubwira urugendo ruratangira ariko we ntabwo yakubereye umwana mwiza niko ndi bubivuge bitewe n'uko wivuze nawe yaje muri icyo gihe ariko kumwikiriza ntago nahise mwikiriza naramubwiye nti nzagusubiza bimwe by'abakobwa nzagutuma kera aho nyine yari amabaruwa ariko ubu ngubu ni za mesaje za WhatsApp bakoresha ubwo akaba yaguciye amazi nyine njyewe rero ntago naramubwiye ngo nzagusubiza nka nyuma y'iminsi nk'itanu icyumweru gishize nibwo namusubije rero buriya abarokore hari n'igihe mugezamo uwo muhuye nawe ati kutatwereka fiance uwo muhuye nawe ati biri ryari rero icyo gihe iyo kigeze burya habaho gusaba izindi mbaraga kuko icyo gihe nakinyuzemo ndakizi kiranaryana kuko ni hahandi ushobora kwisanga waguye mu bintu bitandukanye utateganyije kubera ko ari ababyeyi bakuze baba bakubwira ati mikenyero icyaka kiratwishe gira rwose gira uduhe fanta rero abasore nabo ati abasore nabo ugasanga ni nk'igihumbi bakubwira ngo ndagukunda rero iyo utabaye maso ngo wambare imbaraga hari aho wisanga njye muri ibyo bihe nabikomereyemo ariko birangira fendefe mpemukiwe yego niko byaje kugenda rero byagenze gute nyine ngo hari ukuntu umuntu adukurikira akavuga ati warahemukiwe koko cyangwa nibyo uri muri vugira uri muri ishakishiriza ya nago Christina na njya kuza kuri izi kamera ntabwo nanabishakaga sinari nanabikunze kuko ndibuka ko mu mwaka utambutse mu kwa karindwi yego Imana yajyaga imbwira mbere ya corona mu kwa 12 kwa 2019 yego Imana najyaga njya gusenga naba nagize ibihe byiza ikambwira ngo uza ugiye kunkorera utazi ngo bizagenda yego ugiye kunkorera nkukijije ibinibi nkurengeye ibinibi icyo gihe nari ndi mu buzima abantu babonera inyuma ko ari bwiza ariko nge nari mfite ibingoye bimbabaje byinshi najya gusenga Imana ngo indengere ikambwira ko igiye kunkoresha rero bigeze mu kwambira Imana irambwira ngo iki nicyo gihe ngiye kugukoresherezamo kuko benshi baraguye benshi batakaje ibyizerwa benshi baranditse ngo nguhagurukije mu gihe nk'iki ngiki nkwambitse imbaraga ikambwira ibintu byinshi rero njyewe nkibaza ahantu nzahera nyikorera kuko nuna rusanzwe uyikorera oya nari umuririmbyi nyine biraho no mu rusengero ariko nibwo nari nyakamo umuhamagaro bari bataranyakira mu kimihurura hariya rero byarangoye bigeze mu kwa gatatu nibwo insengero bazifunze noneho nkajya ryabo nkabaza Imana ubuse nzagukorera he nubu koko nubu abantu bose twasenganye batandukanye bose barabeshye
nkumva ndi kubyibazaho gutyo rero burya y'Imana gushaka ntiwayicika nzira ziruta imyenge ya supane byageze mu kwa karindwi Imana irambira umuntu arampamagara kuri telefone nta namuzi arambira ngo message zanjye yazihawe mwiyerekwa nijoro na nimero zanjye za telefone nibwo yabyutse ampamagara arambira ngo Imana ubu nibwo iguhagurukije ngo ujye kuyikorera ati iri ni itangiriro ry'ubuzima bwawe ti kuko yambwiye ngo nutavuga ibyo yakoze mbere izahera he ikora ibya kabiri ati iki nicyo gihe cyo kuvuga ibya mbere kugira ngo ikore ibya kabiri ati kandi ntugire ubwoba biri kumwe nawe nibazira ahantu ndi buyikorere biranyobera nararyamye maze gusenga saa 9 z'ijoro neza umutima wenda guturika njya ku macano ubundi se najyaga njya mu bintu by'ama YouTube nta nubwo nazi yo biva niyo bijya nubwo ninjiye muri Zaburi account yabo nsangamo nimero zabo ndabahamagara ndababwira nti rero nti ndashaka kuza kuvuga Imana barangije njya numva cyo koza njye Imana bamereho umugisha ntago mujya mu marande vuye icyumweru abandi bo ngo mu baharande nge rero Zaburi nshya bahise bambwira ati uraboneka ryari ni rwose ubisaha yose mwampa nahita nze kandi ubwo nari mbahamagaye nka saa 12 za mu gitondo yabahita bampa gahunda saa 6 nari mbagezeho aho bakorera ndagenda ntanga ubuhamya bwanjye ndataha haciyeho iminsi Imana intuma w'umuntu irambwira ngo ubu nibwo nkuhinduriye ubuzima irambwira ngo ubu nibwo nguhaye ubuzima bufatika bumwe nakubwiraga yanzara nakubwiraga nzagukiza niyo aha niho mbitangira ati kandi ngiye kukwimura hano muri aba bantu korera icyo gihe nakoreraga abazungu hari akimihurura rero nyuma niho natangiriye kugirirwa umugisha kugirirwa icyizere ntangira kubona ibintu bihindutse buriya Imana igira inzira nyinshi zayo nyine niho natangiye kujya noneho nongera numva nambaye imbaraga kubwiriza ijambo ry'Imana numva binyatsemo ku rusengero ku magurupe mbamo donc numva ugizemo izindi mbaraga yego numva mbaye undi muntu mushya muri iki gihe ni ukuvuga kuva mu kwa karindwi kugeza ubu hari ibintu bikomeye mba numva Imani igiye kunkoresha cyangwa izankoresha yego ntabwo byoroshye cyane ariko ngire ngo akenshi kuvuga ibintu umuntu byamubayeho cyane cyane nkawe ku ruhande rwawe ni ibintu bikorohera ya ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye kuko ngira ikiniga ngira ama emotion menshi kuko usibye ko Imana itwambika imbaraga ariko ntago biba byoroshye kuvuga ubuzima wanyuzemo bugoye bubabaje ntago biba byoroshye usibye Imana yonyine ibiguhagazeho naho ubundi narira nkava kuri kamera yanyu nta n'ikintu n'umwumvise yangane hari nk'umuntu yende dukurikiye gutya akavuga ati Christine bye bineye amatsiko yenda nko mu buryo bworoshye kumuntu utaragize nk'amahirwe kumva nko kubyawe kugira ngo wenda nibagize amahirwe gukurikira uyu munsi yumveho hahereye nayo umunsi kuko hari igihe umuntu ahura n'ikigeragezo akavuga ati Imana waranyibagiwe akanabivamo agiye akisanga ahandi hantu nawe akaba yabasha kumva akavuga ati byibuze wongeye kunsubiza imbaraga mu bugingo ubundi ku ruhande rwawe nubwo bitoroshye ariko iyo uri mu Mana ngire ngo ubukomeye yes iyo uri mu Mana biragufasha iyo uri mu Mana biragufasha kuko igende kwambika imbaraga kenshi dura n'intambara zitandukanye ugasuhuza umutima ukibaza ubuzima ukibaza aho uri bikagucanga neza ugacanganyukirwa ukabura icyerekezo ariko iyo wibutse ko hari amagambo Imana yigeze yakuvugaho iyo wibutse ko hari ibyatambutse Imana yigeze yagutambutsa bikongeramo ibyiringiro
bigutera kongera kumva ko urundi muntu utata wahubwo uri kumwe n'Imana. Rero umuntu utari muri Yesu cyangwa utari mu mana biramugora. Niwe wa wundi rero usanga yagiye muri drogue, yagiye mu bisindisha, yagiye mu bintu bitandukanye kugira ngo yumve ko bya bibazo afite byakemuka cyangwa se byagabanuka. Ariko twebwe droga yacu ni ukwihisha muri Kristo. Ngo niwe rutare, niwe mahoro yacu. Ubundi byatangiye gute? Ntago biba byoroshye kuko uwo muhungu yaje kumimukira. Twari tugeze kuri etape yo kuba twasohora invitation. Kuko twari twaragiye mu miryango kwerekanwa. Yego. Twese iwabo ni wacu. Irembo ryarafashwe. Irembo ryari ritarafatwa. Ariko byose byari muri gahunda muri uwo mwaka. Rero iwabo haba imibatizo, nibwo nababwiye nti nimushake uwo guteka. Ndahari nzi guteka nk'umuntu uzajya muri uwo muryango. Numvaga batajya gukodesha umuntu wo guteka kandi impari mbizi. Just rero mu gitondo njyayo bamurikira ibintu byose baragenda. Uko batashye rero batashye nko mu masaha 6:00 umuhungu araza ati sheri inzara yakwishe inyota wiriwe kumbabura yagiye kunzenera fanta. Fanta ya orange muri 2009-2010 byari muri cya gihe abahungu bakoreshaga amafenerika kugira basambanya abakobwa. Niyo nkundura yayo ari yego. Yego rero anzenera fanta ndayinywa, hashize iminota nk'itanu itatu numva umutwe utangiye kundya, numva umubiri utangiye guhinduka ncika intege. Yego nibwo nabwiye nyirasenge rero ntindumva ndushye nyereka ahantu ndyama, kuko icyo gihe nagiraga umutwe w'amaso ukomeye ngira ngo wenda nuko niriwe ku mashyiga. Inzu yabo yari nini, yari ibyumba 7 na saro. Rero yanyerisaho kuryama ndagenda ndaryama. Umuhungu rero urumva uwe yari afite tageti ariho yaraje ansambanyiriza aho ngaho muri icyo cyumba. Sinzi ngo byagenze gute, nta kintu na kimwe nakubwira nzi, gusa nicuye nka 3:00-2:00 za nijoro. Urumva ibyo nateze sinabigabuye, nari nasinziriye. Rero aho nicuriye mbona ibintu byose byahindutse, cyane ko nari narihaye intego papa atarapfa yari yarambwiye ngo umugabo cyangwa umusore mugiye kubana ari ubwa mbere akubonye akubahira ubwambure bwawe yabonye bwa mbere. Rero biri mu bintu byagiye bimfasha mu bwadoresa bwanjye. Numvaga ko muri tageti yanjye nshaka ko umugabo tuzabana bwa mbere ariwe muntu uzambonera ubwambure. Niyo yari tagiti yanjye. Rero amviyorera aho ngaho aho nkangukiye, mpamagara nyirasenge ndabimwereka tubiganiraho. Umuhungu tumuhamagara dutuka aratubwira ngo ubwo abo twasigaranye ngo nibo twagiranye izo gahunda. Natashye mbabaye, ngeze mu rugo bambajije uko byagenze, ndababwira nti byagenze neza ariko nari mfite umubabaro mwinshi ku mutima. Yego ukwezi gushize nibwo nasanze ntwite. Mbimubwiye ahera uwo munsi angambanira avuga akanyohereza ku baganga ngo ningende bayikuremo. Kuko icyo gihe naje kujya kumuhagarikisha mu ivugabutumwa, nawe yari umuvugabutumwa kuko nanjye muri korali barampagaritse. Arantuka cyane arambwira ngo muhagarikishirije ivugabutumwa, ndamubwira nanjye wararihagarikishije ubwo wampemukiraga. Rero byagije kugera aho ambwira kuyikuramo, ndamwangira ndindambyara, ndamubwira nti ntago naba narakoze icyaha cyo gusambana ngo nkore n'icyaha cyo kwica. Yego rero nimba wumva ko ari uwawe uzamurere, niwumva atari uwawe uzamwihorere azabaho. Ni kuko Imana nakoreye mu gihe nari nshoboye
ntabwo izantererana. Nayo magambo namusubije ndangije telefone nyikuraho, njye wayikuyeho ndinda njya kubyara tujye kuvugana. Yes, kuko yanyandikiraga message zirushaho kunkomeretsa. Ngeza ore telefone nyikuraho ndamureka. Rero iwabo nabo mwongeye kuvugana? Iwabo nabo ntago bambereye beza. Nabo babaye nk'abanditse, ariko burya ikintu cyose kiba gifite impamvu cyane. Ya nabo babaye nk'abanditse ndabareka ndatuza. Mfite mama ufite umutima ukomeye, ni umubyeyi w'intwari, ndamukunda arabizi kuko niwe mujyanama ngira, niwe muntu mfite mbwira nkumva ko mubwiye. Rero yarambwiye ati umwana ntago niturya ikijumba zakirya, nituburara zaburara, ibyo urimo byose tuza. Niwe wamfashije gutuza kuko urumva ibyo itageti zanjye zose numvaga mfite muri njyewe zari ziferinze. Numvaga ko ubuzima bwanjye buhagaze. Ngira mama rero wankomeje, wambaye hafi, abimfashamo ndatuza mba mu rugo. Umwaka ushize nsubira mu kazi kuko icyo gihe nakoraga muri Simba supermarket iriya yo mu mujyi. Nsubira mu kazi, umwana yaragize umwaka. Papa we rero aza kumbwira ngo dusubirane. Ndamubwira nti ntago umutima wanjye urakira ibyo wankoreye, ntago ndabyakira kuko warampemukiye. Ya rero naramubwiye nti warankomerekeje bihagije, ntago ndiyakira. Nyuma rero akajya agerageza uburyo ki twasubirana, ndamubwira nti never ever, ntago bikunda kuko sindabyakira. Numvaga ari igikomere yanteye ntanagizemo n'uruhare. Basi tutanavuze ngo tubyenjoyinge, numve byibuza ko nabikoze nishimye, nabitekerejeho ndi. Numva ni ibintu yampemukiyemo cyane. Rero kuva icyo gihe ntago nani kugeza ubu naramubwiye nti narakubabariye. Naje kugeza aho ndamubwira nti narakubabariye, ntari ku byo kubana nawe cyangwa se kuba twasubira nabyo ubyibagiruka. Yego. Ya rero nyuma nibwo umwana agize imyaka nk'ibiri, ibiri nagiye muri minetike niho nakoreye. Nza kuhahurira n'undi muhungu. Minetike ukoraga iki? Ya nabanje kwinjiramo ndi umukiri na waho. Nyuma y'umwaka, nyuma y'amezi 8-7 bahita banyongeza kujya nteka ibyayi bya ba minisita. Ego rero Imana yavuze byarasohoye. Na jambo ryayo rihero minisita ati coffee break warayitegeye. Ego rero nyuma niho nahuriye n'undi muhungu arazambona, arabishishikarimo cyane, ashaka ko tubana n'ibiki. Ninjye wabyanze ko tujya mu rukiko kuko yarabikeneye. Ego bibaho cyane kuko umuhungu wa mbere arampemukiye, numvaga n'uwo nguwo ari stress, numvaga n'izindi stress. Ariko urundi ruhande navuga ko ari nk'Imana kuko ngira ngo imyaka 6 ishize dutandukanye, ubu mba ndi nk'umusazi yaranyimye gatanya. Kuko hari igihe umuntu aguhima, akaguhima ukaguma aho ngaho nyine, ukabura umugabo, ukabura icyerekezo, amategeko akuboshye. Rero naje gukubitana nawe, ashaka ko tubana dusezeranye, ndabyanga ndabimwangira. Nyuma rero nibwo naje kumubwira nti tugomba kubana, ariko iby'ubukwe no kujya mu rukiko tuzabikora nka nyuma y'umwaka twese tumaze kumenyana. Nti kuko wabaye umuzungu neza wabaye nk'abazungu. Yes, kuko yari nk'amasezerano umuhaye. Rero
kumu Kristo ibyo bintu byari bikwiye kumu Kristo icyo gihe mbyara umwana barantenze mwitorero usubira inyuma cyane yego ariko nakomeje kuba imbere y'Imana ntago nigeze mfango kubera kwitorero rya ntenze numvaga muri nje nifitiye icyizere numvaga ko ubwo itorero rya ntenze Imana itantenze kuko nta ruhare nari nabigizemo nta nubwo nari narigeze mvanga amasaka n'amasakaramentu Mwana yarabyemeye amasezerano muha yarayemeye Yes yarayemeye kuko yarankundaga we yarankundaga cyane ariko mu myaka ibiri twamaranye nahuriyemo naye n'urundi rugamba rukomeye cyane navuga ngo rukubiyemo inyigisho nk'izo umuntu washatse urugo rubi arumazimo nk'imyaka 20 Yes rero imyaka 2 rero nyuma nibwo Imana yigeze yambwira ngo ni ishuri irambwira ngo yampaye umugabo w'ishuri ukwiga kuko Kristina nubwo nari narakuriye muri ubwo buzima bwo gufasha mama bwo kuba yego numvaga nta bantu babibabaho ngo umuntu abe yakwanga nta kintu aguhoye numvaga ko abantu bose ari beza nkumva ko ibintu byose ari byiza ntago nari nzi ko umuntu ashobora kuguhemukira ku rwego ashobora kuba yanashaka kukwica rero Imana igenda inyibiraho amabanga make make mbasha gukomerera muri ibyo bintu muri urwo rugamba nabayemo mu rugo nabashije kurukomereramo kuko numvaga ari ishuri kandi nkumva yego Imana mwaravuganaga nubwo ari warasubiye inyuma ndaherwa Yes ntago nigeze ndeka gusenga aho nabaganzi hari icyumba cy'amasengesho najyagayo aho nabaganzi hari umuntu usenga namusabaga ko yamfasha mu bihe byo gusenga kuko gusenga bituma umuntu yongera akisubizamo imbaraga kuko nabikoraga ko numvaga cyangwa na nisaha nyumva abamama bakuze cyangwa abapapa bavuga ngo gusenga nibyo byubaka urugo isengesho ry'umugore niryo ryo donc nibyo nge nagenderagaho nkumva nubwo ndi muri izo ntambara bizagezaho bigashira nicyo kize nagenderagaho rero nyuma twaje rero kubana ndatwita nkwita umwana w'umuhungu wa kabiri mfite ndabonye n'ufite yego ni ukuvuga ngo mfite umwana w'umuhungu w'imyaka 6 n'uw'umukobwa ufite imyaka 10 yego rero nyuma nibwo twaje kubana indigize nk'amezi 4 aza kurara avuga ibintu by'ibisekuru by'iwabo arananiga icyo gihe ni nk'Imana yamunkuye mu maboko musiga mu buriri njya kuryama muri saro mu gitondo abyutse agiye mu kazi asanga nyine icyumba cyose cyabaye desordre itapi yari imbere y'uburiri igitanda cyideprashije kuko yari yankubitaga yanzingiraga mu maboko ye yashize amaguru ku gikuta ashaka nk'ukuniga rero namwigobotoyemo mpita njya muri saro aho abyukiye abona ndyamye muri saro mbimusobanuriye yararira yararize icyo gihe kuko n'umunsi ntiyahise ajya mu kazi ariko njye nahamagaye nyina ndabimubwira mu gitondo ahamagara nyina arabimubwira aramubwira ngo nibuza gucya nguze kumvugisha rero yaje kuvugisha mama nka 12 amuvugisha yasohotse hanze bibaye nka 4 agaruka mbona bamurasaze bamuteye indasago ku mubiri n'ubyo gukata umuntu umubiri yego mbibonye ndikanga ndamubaza arambwira ngo ni mama yo wamurangiye ngo ajye gushaka abantu bamuvura tamubwira none se bakakuvura bakagutema ku mubiri numva si ni ibintu nyine ntabashije kwakira ku kanya mbibaza mama
arambira ati nyine komera ati komera ati nimba ruko byagenze uzamenya impamvu yabyo nyuma urumva we nk'umuntu mukuru ntiyari guhita mbwira ibintu nk'ibyo byose by'abantu barasaga nibiki ndatuza rero ntago nari mbizi kuko buriya muri Nyamirambo ibintu bihaba n'ibya bindi byabo byo hejuru mu kirere twariye ubugari mu gitondo saa sita twiririye ifiriti n'ijoro twitemberereye biryogo no mu mujyi hose buriya benshi ibintu byo kurasagana bya gakondo biri kure yabo rero nge rero numvise ari ubwa mbere noneho nabonye umuntu nyine babishizeho bamusizemo n'imiti iryo joro twararyamanye ariko twaryamye mfite ubwoba natekereza nanoneho n'injoro ibyabaye nkumva ndushijeho kugira ubwoba sinigeze nongera gusinzira nari nsigaye ndyama ku manywa n'injoro nkarara ndi maso n'injoro nararaga nkanuye yego rero inda irakura igeze nko mu mezi 8 mama we anyoherereza imiti ngo yo kujyanwa nka nisiga ngo yo kugira ngo umwana azavuke ngo ameze neza ibintu nk'ibyo yego nari ntwite noneho nge rero rwose nkanabinywa nashishikaye kuko ubwo numvaga nyine iyi kubera ko ari umuntu mukuru numvaga ko ari yego rero mbere ho gato ntarabana n'umuhungu we yari yaraje araza njya kumusuhuza abwira umuhungu we ngo ntazanshake ni umubyeyi ugendera ku moko rero umuhungu we yanzanye ku gitsure kiwe kurukunda nkunda ariko bakuru be na bashiki be bari bamushyigikiye rero turabana yanyoherereje iyo miti nijoro nza kwibuka ko atanshakaga kandi wagotomeye nari maze kuyinywa hashize nk'iminsi nk'ibiri nyinyweye ndavuga nti uyu muntu yaba ari gushaka kungirira nabi imiti rero sinongera kuyinywa umugabo yajya mbaza nkamubwira ko nyinywa rwose rero nageze igihe cyo kubyara ngiye kubyara rero mabuko yavuye iwe igitarama saa kumi za mu gitondo saa kumi n'ebyiri yari ageze muri Kigali kuko nabyariye ku bitaro bikuru bya polisi Kacyiru nahamaze iminsi ine ndikunda yaje azanye imiti koka yose banzaniye agashyiramo umuti n'amakoka yahaga mama ngo anzanire nawe yashyiragamo umuti mama rero ni umutesura aho ngaho nawe nta bintu byinshi agira muri we ibye niyo umubwiye ngo narwaye ndumva mu ndameze neza amaze kunywa imiti byaranze arakubwira ngo senga nyine we nawe iwabo mu kidive iwabo bari abapasiteri yakuriye mu kidive nawe nta bindi bintu byo ku ruhande azi ubwo nyine n'iby'abagorozi bya bindi by'abagorozi bavuga we nta nawe nta byemera rero amakoka yose nawe bakamuha umuti agashyiramo nyine akanzanira nyuma rero ku munsi wa kane umuganga wari uhari niwe wabajije mama aramubwira ngo Christine mupfana iki aramubwira ngo ni umwana wanjye uriya mukecuru wundi ni nyirabukwe umuganga aramubwira ngo we aba nk'umuntu nyine uguye mu kantu arangije umuganga araza arambwira ati wihangane ati noneho ntago uzageze ejo utarabyara uwo muganga namugireho umugisha kuko buriya Imana nubwo twaba turi abanyabyaha ariko Imana igiturengera ndibuka ko byari binkomeranye bahamagaraga umugabo ngo aze bambage asinyire ko njya kubagwa bagasanga umwana mu nda ni normal ubundi bagasanga arenda guhera umwuka byari ibintu biri gucanganyikisha abaganga byarabayobeye iminota ingahe bati
tugiye kukujyana ku iseta umwana atagupfira mu nda. Mu gihe bakiri kwitegura n'ibiki bangeza muri sare bakongera gupima umwana bagasanga umwana ni normal nta kibazo na kimwe afite mu nda. Birabayobera rero nabo. Rero uwo muganga arambwira ati Kristi ntago ndi buve hano utabyaye. Yaraje kwiza mu rya ni mugoroba. Byageze nka saa moya haza umuganga haza umukecuru wari uzanye umukobwa we kubyara. Arangije mama ngo abona amusizi amukoze kunda. Mama rero nawe akurikirana uwo mukecuru kuko uwo mukobwa we yabyaye ataranagera mu rwererero. Yarubyaye ataragera muri sare. Mama aramubwira ati ko mbonye hari umuti ushobora kubusiza umukobwa agahita abyara. Nje wampaye ko tumaze iminsi ne hano umwana wanjye ko agiye kuhapfira. Kuko nari narabaye umuhondo. Nahe narabaye umuhondo. Nta kintu naryaga. Nta n'ikintu nanywa gusibye izo koka gusa. Rero mama nibwo umukecuru amuhaye agati anageze imbere abimbwiye ndamwirukanira kure ndamubwira ni reka reka reka. Sinzi rero ubwo uko yagiye hanze awisiga ku ntoki araza. Nta n'ibintu birenze yakoze. Yankoze kunda gusa nka nyuma y'iminota nka 30 ibise biratangira birankubita. Biramfata uwo muganga anzanira kano gati bashyiraho amaserumu kwa muganga. Arambwira ngo ibise nibijya biza sinze gusohora umwuka, sinze kuvuza induru, sinze gusakuza. Atujye ufata kino giti umwuka wumire utaza kwica umwana n'iminsi umaze. Ego ati umwana yarananiwe nusohora umwuka ushobora kumwica. Rero nagize imbaraga ndavuga nuko biri kose ngiye kwihangana ntaza kuba amaze iminsi ne hano nkanatwara umwana upfuye. Rero Imana yaramfashije byageze nka saa cyenda saa munani na 50. Uwo muganga akajya ambwira yarandebaga kambwira ngo iriya saha ukuntu iri gutembera ntuze kwibeshya ati ntibiri bugeze saa cyenda utarabyara. Rero nyuma byaje kugera nka saa munani na 50. Saa munani na 50 nibwo igise kindi cyamfashe anjyana aho babyarira. Ahangejeje nibwo nabyaye kuko mabukwe we yari yagiye kuryama. Buriya Imana igiduhungisha cyangwa ikadukiza ibiri kutugendaho twebwe tutabizi. Yagiye kuryama yagarutse nabyaye. Guhera icyo gise cyatangira kumfata cya saa moya yari yagiye kuryama. Yagarutse rero bamubwira ko nabyaye umuhungu. Biramutungura. Twavuye kwa muganga, umugabo arampemba akora ibishoboka byose. Rero nkimara kubyara nibwo nyuma y'amezi abiri nibwo ninjiye mu ishuri neza ry'urugo. Nibwo natangiye imibabaro y'urugo. Nibwo natangiye kwiga neza. Kuko muri icyo gihe ndibuka ko yahinduye kampani yakoreraga. Yari umushoferi ahindura kampani yakoreraga atangira kujya atahana ibicupa bino by'inzoga za ngufu na za waragi. Akambwira ngo abashoferi bakorana ngo bamubwiye ngo ntiyashobora gutwara biriya bibisi binini ngo atanyweye kuri ibyo bintu. Yego. Rero ndibuka ko muri icyo gihe nibwo na za kambuca zari ziharawe bavuga ngo ni iz'abadive nazo akajya zitahana. Rero nkajya mubwira nti rero ikigari uri kugenderamo kigiye kukujyana ahantu habi. Akantu kakambwira nabi ngo yanga ubwo ngo utangiye kwinjira mu buzima bwanjye umwanya umwe nkaceceka nkamwihorera. Bitangira rero noneho atangiye kujya atahana n'itabi.
itabi rimwe naje kumesa uniforme y'akazi mu mufuka wayo nsangamo buvungukira bw'itabi. Ikintu cyabimbwiye ko ari itabi nuko nabukuyemo nkabwihumuriza. Numva ni itabi nino disanzwe. Sinabimubaza ndamwihorera kuko nabonaga ibyo ari kugenda ajyamo. Rero abo bashoferi ngo bakajya bamubwira ngo nta mpamvu yo gutunga umugore umwe, nta mpamvu yo kwereka umugore konte, nta mpamvu bagenda bamuhindura. Rero kubera ko yari atarapfa cyane mu mutwe, byose yarazaga akabimbwira. Nkamubwira rero abo bantu bari kugushuka. Atangira navuga gusenga, ubwo nge nari twari twarasubiye mu badive kuko yari umudive. Tuvuga ngo dusubire mu badive tujye dusenga bisanzwe, tubone uko tuzajya gusaba imbabazi itorero batwakire dukomeze ibyo twari twaravuganye nge nawe y'uwo mwaka. Kuko urumva uwo mwaka twawubanyemo ni nawo nabyayemo. Rero umwaka wa kabiri niwo nagiriyemo ishuri. Niho nagiriyemo ishuri. Atangira kujya noneho yanga kujya gusenga, akambwira ngo ararushye. Atangira kujya avugana n'abagore kuri telefoni ninjoro nka saa tanu z'ijoro, saa munani bakamuhamagara turyamye. Mbona nyine yahindutse, ngerageza buryo kino kumuganiriza nkamubaza wenda ibyo bashobora kuba bamukora bya mirenge nge ntafite cyangwa ntakora, byose nkamera nk'uri gusuka amazi ku ibuye. Rero icyaje kubaho cyatumye tunatandukana, ubwo ndihuse ntago mbirambuye ni birebire, kuko nageze ubwo umwana agira amezi ane mbimpumyi. Ya mbimpumyi kuko ndibuka ko twagiye ni Karombe barambwira ngo ntibashobora kubaga amaso batabona ikintu cyayateye. Warabyusanga wahumye se? Yes. Nasanze nahumye nabaye impumyi. Ndamubwira nti ariko n'ubugiye mu kazi sindi kureba. Nararebaga gutya ariko hariho ikintu kigiho. Nta kubona ngo menye ngo wambaye gutya usibye kukumva gusa. Rero yaragiye twamaze iminsi ine nabwo itatu. Ndibuka murumuna wanjye afite umugabo we, niwe wazanaga imodoka akantwara aho hose. Undi yagiye mu kazi ntabe yanahamagara ngo abaze ngo meze ate, kuko wabonaga nyine ari ibintu bidasanzwe kuri we. Abavandimwe banjye rero nibo bari bandi hafi, nibo bandi bandi hafi aho hose twagendanaga ubwo n'umwana nibo babaga bamufite. Kuko ndibuka ko uwo munsi mbimubwira yansize mu nzu, umuhungu wanzaniraga amata kuko umwana wacu yanywaga amata, araza arakomanga mbura uko njya kumufungurira. Arangije arampamagara telefone yumva ntiriho, yari yazimye ntabizi, nimba ari we wari wajimije ntago mbizi. Ampamagaye yumvise itariho ahamagara umugabo. Arangije umugabo nk'aho yagahamagaye mu rugo, kuko mu rugo twasaga nk'aho twegeranye ariko bitari cyane. Nk'aho yagahamagaye mu rugo ati mujye kureba Mutoni nasize, ambwira ngo ararwaye ameze gutya. Ntago yigeze abahamagara, ahubwo nge naje kubyuka wa muhungu w'amata yagiye. Ndabyuka uko inzu yawe ubu yizi mu mutwe, ngendera ku gikuta ndagenda ngera ku rugi, kuko yari yafunze urufunguzo arucisha munsi y'urugi. Yabimbwiye ngendera ku rugi nyine ndakabakaba guturuka ku meza no ku itapi, ndakabakaba mpaka ngeze ku rufunguzo. Ndafungura hari umudamu twari twegeranye muha telefone, ndamubwira ndeberamo nimero za mama ubabwire ko ntari kubona. Uwo mudamu niwe wahamagaye mu rugo. Abahamagaye baraje basanga simbona, barangije birabayobera
bibaza impamvu uribaza umuntu wagiye saa kumi za mu gitondo mu rugo bakageraho saa yine za mu gitondo umwana yari yandiranye umwana yari yarize nabuze icyo nkora nkareba nkabona telefone zindi kuyumva ku ruhande rwanjye nawe habe no kuba yahamagara abo twegeranye ngo baze bandebe umwana wacu arakambakambaga kuko yikubise hasi mwumva ari gukambakamba amabere yo nta kintu cyari kirimo ndibuka ko namanutse ku buriri arimo ararira nkabakaba ku gikuta mfungura idirishya ariko inyuma y'inzu nta zindi nzu zahabaga ngo ndahamagara rero nibwo nigiriye inama yo kuzenguruka njya muri salo ndafungura ngira uwo mumama ampamagarira mama baraza bahageze nibwo hashize nk'iminota nk'icumi barumuna banjye baramuhamagara baramubwira ati rega ati Mutoni ni ukumujyana kwa muganga tukamenya icyamuteye kutabona yabasubije muri rangaje itari nziza ndagije nibwo bahamagaye uwo mugabo wa murumuna wanjye tujya kwa Busunzu Centre de Sante baduha transfer yo ku Muhima tugeze ku Muhima baratubwira ati nta ati twe turabaha transfer y'i Kanombe baduha transfer y'i Kanombe tugeze i Kanombe baratubwira bati nta kintu twamukorera tutari kubona amaso ikintu cyayateye umuganga umwe wari uhari niwe waje kutubwira ati mugende mushaka abantu basenga ati kuko ntago mwavuga ngo umuntu amaso ntiyamuryaga nta kibazo yagize ngo tuvuge ko twahita tureba amaso tuyabage nta ati kandi natwe tumucije muri scanner tubona nta kintu cyayateye guhuma rero twaratashye tugeze mu rugo ari umumama w'umushuti wa mama niwe wagiye mu rugo mama arabimuganiriza ukuntu meze ubwo nimugoroba baratekaga bakantegurira ku meza nkicara muri salo nkategereza umugabo ko ataha ariko nabwo gutaha ntiyavugaga ati wiruhute umeze ute nta kintu na kimwe mbese kaya kuri we cyari igihuha yego rero akaza akarura akarya nta kuvuga ntaki tukajya kuryama numva ni ibintu binkombereye ukuntu ahindutse mu isegonda rimwe nyuma rero nibwo baje guhamagara umuntu usenga uwo mama wari wagiye mu rugo yabahaye nimero z'umugabo wasengaga yari atuye mu izindiro Kimironko baramutegera araza mu rugo yansengiye guhera nka saa saba twarangije gusenga nka saa kumi mu guhumuka kwanjye nabonaga ari igiti gihagaze ahantu mu murima munsi y'icyo giti harimo umwana w'umukobwa wambaye ijipo ya shokora n'agapira kayo iyo myenda yigeze guhararwa cyane rero mumuka nyine ari byo ndi kubona uko uwo mugabo yasengaga niko nanjye nagendaga mbona nyine uwo mukobwa ndangije ngeze aho mbona ntangiye kubona mbona mbonye mama nabwo wabira batangaza rero duhamagara umugabo ninjye wamuvugishije
ndamubwira nti nakize nubundi mu ndareba ntigeze abyakira yarambwiye ngo nuko wakoze iryo gusa ndacece kandi atahanjya mu rugo ndangije umugabo atashye ninjoro iryo joro ntiyigeze anarya gusa uwo mugabo wansengeye yambwiye ko ari umukobwa bigeze bakundana washakaga ko njye ntaha mu rugo iwacu narabaye impumyi wakarugara akaruzamo n'ayo makuru yampaye nuko ndataha ngeze mu rugo nyine ntiyabyishimira mbona nyine ko ari ibisanzwe ndara mu mutima nsaba Imana imbaraga zo kubyakira kuko nabonaga arahindutse ariko maze kumenya ko ari umukeba ushaka ko tuhangana nge ndushaho cyane gushaka Imana kugira guhangane nayo byeruye ya urumva we we yarafite uburyo buri technique bwose ashaka bw'imbaragazi we z'umwijima akukoresha rero muri icyo gihe urumva ubwo bari banasubiranye wenda bari kumwe bahararanye ibintu nk'ibyo rero njyewe narihishaga nkafata moto nkajya gusengera aho mu izindiro mpeze umwana kuri moto kuko iyo nategaga bisi abashoferi bagenzi be bamuzi baramuhamagaraga bakabimubwira yari yaranambuje n'ibintu byo gukora donc uwo yashakaga komba uwo mu rugo ndibuka ko yajyaga nsigira 2000 mu minsi ibiri mfite n'urwo ruhinja nkabihahisha iminsi ibiri rero byaje kugeraho icyo kivuyeho ipantaro ziramushirana imyenda iramushirana yari afite ijinks imwe nahozaga ku mutayeri ndimwe nza kuvugana ariko ko bavuga ngo abagore b'abamotari n'abashoferi baba ari abakire uyu mutayeri mpora nshyiriye ipantaro ntanseka nta muntu nabigishije inama na mama ntabyo najyaga mubwira numvaga nyine ko ari ibanga ry'urugo bimwe bavuga ngo urugo nyine ubugomba guceceka ibiba byose ukabiceceka ukabirwana nyine nk'umugore w'urugo ibyo byose uko yabikoraga sinavugaga nyuma rero yaje iyo pantaro yaje gucika ahantu hose ari yasigaranye nitise imwe nkajya musaba amafaranga nkamubwira nti wampaye amafaranga ko njyewe nirirwa mu rugo nkajya kukugurira imyenda akambwira ngo nta mafaranga afite twanagera mu gihe cyo kwishyura inzu akambwira ngo agiye kuguza amafaranga ku kazi rimwe nza kumwicaza ndamubwese ntukora kugenda saa 10 ugataha saa 5 z'ijoro akazi ukora kaba kamaze iki wagahinduye cyangwa se ugashaka indi mikorere ni kuko ndumva ko nta kazi karimo kuva nagera muri iyi nzu sindabona n'umufuka wa makara mpaha detaye guhera ku mavuta y'ijana mpaha inyanya z'ijana nta na rimwe nari nabona n'igice cy'umufuka w'umuceri muri iyi nzu n'amafaranga y'inzu urambwira ngo ugiye kuguza ku kazi ako kazi ko numva nta kintu kamaze ko numva nta nicyo kazatugezaho icyo gihe yansamiye hejuru ahita mbwira ngo genda nkujye ku kazi ngo wabaze uko dukora n'ibiki ndamubwira ntabwo ari ngombwa ko njya mu kazi kawe kuko ni wowe ugakora ntabwo ari njye ugakora ni rero ninjye nabikubwiraga nk'uko mbyumva nyuma rero ibyo byose abitesha agaciro ndamwihorera nyuma rero nibwo naje gufata nimero z'umuntu acuruzaga amapantaro mu makaritsiye bino batembera mu mihanda mu makaritsiye fata nimero z'umuntu z'uwo muhungu ndamubwira nti rero nti ninzajya ngwiza amafaranga nzajya ngwamagara nzanira imyenda ipantaro nyuma ubwo nari nihaye umwanzuro nge
yaratashye aryamye ari nijoro kuko icyo gihe abakomvayeri bari bakiriho. Aryamye ari nijoro njya mu mapantaro ye kuko naravuze si uyu muntu nta mafaranga agira. Donc yazanaga 400 mu mufuka w'ishati y'akazi. Yakoreraga muri Kicukiro twebwe dutuye muri Nyakabanda Kimisagara. Ubwo urumva cyabaga ari 1000 cyo kumujyana n'icyo kumugarura. N'200 byo kunsigira bya rasiyo. Rero nza gutekereza n'uyu muntu imyenda imushiriyeho 200 nanjye ubwanjye simbihahisha ngo bintoshe. Nzabigenza gute? Nta kazi ngira yanze ko nkora kuko niyo yasangaga hari umuntu nasutse yamaraga iminsi nk'ibiri atarya ngo ntabwo yarya amafaranga nakoreye. Rero namwigiyeho utuntu twinshi twagiye tunyigisha. Muri icyo gihe rero aryamye nza kujya mu ipantaro ye nsanga uruhande rumwe rurimo iza 2000, urundi harimo iz'igihumbi. Muri porte money harimo iza 5000 icyo gihe nasanzemo 20,000 inote enye n'iza 5,000 mu wundi mufuka. Rero sinabona imbaraga zo kuyabara gusa mbona ko afite amafaranga ndamwihorera. Mu gitondo nabwo arangije akora mu mufuka w'ishati. Buri gihe yahoraga ambwira ngo abakomvayeri ngo bamwibye ngo bakuyeho ngo nta mafaranga babonye ntaki. Nkabyumva nkaceceka nkamwihorera akagenda. Hakaba nubwo ava mu rugo nta n'amafaranga mpaye akambwira ngo ni dutwara amaturo ya 2 ndakoherereza yo kurya. Akayohereza nka saa moya saa 2. Nuko ndangije ndabyakira. Nyuma rero maze kubona ko ajya atahana amafaranga mbigenzura rimwe bigenzura kabiri nsanga amafaranga ejo yatahanye siyo yatahanye. Nsanga hariho bordero, harimo bordero muri porte money yiwe. Ndavuga nti wa muntu ashobora kuba afite gahunda yo kuba ari kubaka cyangwa ashaka kubaka akagutungura akantungura ntireka ntuzi nicyo cyandiye. Amafaranga yabaga yaverishije urumva ya mafaranga yatahanaga yayabikaga kuri konti. Nge rero mpita nimagina ko ashobora kuba ashaka kuzantungura. Ariko nanone nkibaza umuntu yabika amafaranga kuri konti akajya kuguza amafaranga yo kwishyura inzu nabyo nkumva ni ibindi bintu bihabanye. Umwana yarwara akambwira ngo ari kwaka amafaranga ku kazi nkumva ayo mafaranga yababika nta kintu yabamaze. Ariko sinabigenderaho cyane ndatuza. Kera kabaye mbonye ko nta gahunda afite ubwe yo kwiyambika nibwo nafashe umwanzuro. Uyu munsi nkamwibamo 500 kugira ngo atabimenya. Ego hacamo nk'indi minsi nk'ibiri cyangwa itatu nkazibamo 1,000. Ni ukuvuga ngo byantwaraga nk'ukwezi cyangwa amezi 2 kugira nzaguze amafaranga yo kumugurira ipantaro. Rero nabikoze gutyo bigeze maze kumugura ipantaro nka 7 cyangwa 8 n'amashati nari naragiye ngura yabo batembereza nyine nkabona ishati ya make nkayigura kabahenda koko. Rero nabikoze uko mu gihe yarazaga noneho yanataha nkamubwira nijeri ntambarira ipantaro turibe akayambara rwose yashishikaye akanayigera ntambaze ngo amafaranga wayakuye. Mu gitondo akabyuka akubitamo ya pantaro akayijyana mu kazi nkamubwiye se kuyijyanye ntanayimeshe uri mu biki ngo yangureka ngo nambare umwenda umugore yanguriye ntambaze ngo wayakuye he ntambaze iki kandi azikonererwa mu rugo. Nyuma rero atangira kujya ampamagara nka saa akampamagara nka saa 4 ngo ariko ngo wandebe muri apanoro nari nambaye ngo kuko nta mafaranga yasigaye mu ngo nabuze amafaranga. Nkamubwiye se kuza ukambwira ko mwakuyeho nta mafaranga watahanye ayo yasigayemo gute ntireka nti nta mafaranga arimo. Nuko rero niba yarabonye ko bimaze gukabya ntago yanyicaje ngo anganirize ambwire ikibazo afite. Yahamagaye mama we ava igitarama
ahamagara na mukuru we baraza mu rugo bahamagara na mama nge ngiye kubona mbona abantu banyituyeho nka saa saba z'amanywa mama akaba yari yampamagaye sinayumva agira ngo ambaze ikibazo nagiranye n'umugabo sinayumva ngiye kubona mbona bangezeho mbaha karibu aricara arandega avuga ukuntu ngo mufuhira avuga ukuntu ngo muteshe umutwe avuga ukuntu ngo mwiba ibintu byose nyine arandegashyiraho nibisobanura ndangije ndavuga nti arabwira mama icyo gihe amubwiye ijambo rikomeye ryambabarije umutima aramubwira ngo umwana nzamurerera iwanyu ngo ariko uyu mukobwa wawe umucyure ngo kuko sinkikeneye kubana nawe mpita nibuka ukuntu mabukwe yanyanze ntarabana n'umuhungu we yicaye aho ngaho ndeba ukuntu umuhungu we ansendeye imbere ya mabukwe ndangije ndavuga nti aba bantu bagiye nterekanye ibihamya byanjye bakumva ko ari njyewe mubi ndavuga nti igihe nacece kereka nanjye mvuge n'icyo gihe mboneho cyo kuvuga naramubwiye nti urangije kuvuga arambwira ati ndarangije rwose ikintu cyose kiri muri iyi nzu ugitware umpa amahoro ababyeyi bose baracyicaye aho ndamubwira nti ntisawa ninjiye mu cyumba manura za pantaro zose nzana n'amasentire nari naraguze nzana n'amashati na sandari icyo gihe nari naramuguriye sandari za caguwa za 15 kuko nabonaga ahora mu nkweto zifunze ndavuga nti reka mugurire na sandari basi ajya ahinduranya n'ibirenge biruhuke byose ndazana nshyira ku meza ndababwira nti mwebwe ntago muza agaciro k'amapantaro y'abagore y'abagabo ntariko mukuru we yabidufashamo nti papa runa umbarire aya mapantaro uyampera agaciro nge ndemera ko namwibye kandi nawe ubwe ndibaza ko nta kindi gitenge muri iyi nzu gishyashya yari yabonamo cyangwa kamambiri z'igihumbi nti rero umbarira aya mafaranga nge nzayamusubiza nzayashaka nyamusubize kugira ngo icyo gisebo yanshyizeho cy'uko namwibye kiveho nti kandi ikindi mwababyeyi mwe kuba umuhungu wawe na mama kuba ntaramubwiye urugo ndimo suko nari ikigoryi suko nari igicucu numvaga ko ari urugamba ngomba kurwana nkarwihanganira paka rugeze ku musozo nti numvaga ko izaha n'izaha Imana izankora igitangaza agahinduka agakanguka akamenya ibyo ari kunkorera ko atari byiza Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.